abone imikino myiza ibyabaye kuri Kiyovu Mukura Police ni ikimenyetso kigaragaza ko gutegura bitangiye kugabanyuka ririya tangazo rihatse byinshi muri betting tujye turebe imbuga nkoranyambaga zavuze iki rero kuri za resulta zitandukanye zabaye mu mera z'iki cyumweru hirya no hino ku isi uhereye hano mu Rwanda naho ntago tuwahita kuko naho hari byinshi biba byabaye za resulta mu by'ukuri zitandukanye turebe muri rusange ufite kunumva wikanga ufite byinshi Mura karaga nyine tutangire turebe ndabeshya rado tangire turebe imbuga nkoranyambaga yinjiye abantu bagushakaga mushaka bagushakaga ngo dutangire gukaraga wahageze ndabeshya Desire bera umugabo atagira ngo nigeho bihimbye arahageze pe arahageze urakoze cyane iva ko ugikaraga so ngaho rero terekamo turebe imbuga nkoranyambaga zavuze iki Ati kaze ati rero ubu ngubu wabona ukaraga atariko mu muci kawa ni umuci ariko Eva ibyo bintu ndabigushinze mwegere kuri uko bigenda tugende rero ngo abari kuri 95 n'ibice bitatu turajya tubabwira ibiri kuri YouTube ariko na ufite telefone ya smartphone ufite internet ya Airtel wanyarukira kuri YouTube ukareba iki cyigisho tugiye gutangiriraho Sheikh Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wambaye neza? Eh alhamdulillah. Ngofero. Sante. Ufite amabara y'ubururu? Kanzu y'ubururu. Sinarebye niba n'amasogisi ari ubururu. Ndabona ufite amadarubindi y'umukara murayahanagura. Ikaze mu kiganiro. Urakoze. Mwaramuseye bwana waramutse she sinkoze n'umusiri kuwa mbere dizilingo yari yabiguteguje kwa gatatu oya karage tugende rero pima watinza aho pima ari umuvandimwe unyandikiye mu kanya ati murapima cyangwa ntimupima umuvandimwe ko n'umuzi se umuvandimwe ushobora kumwibwira ariko ngo wamubwiye ko wabivuyemo ndambwa aho yabyo nta yarabitubwira iva tugende rero tugende turebe twihute turebe imbuga nkoranyambaga kuwa mbere dufite byinshi cyane dufite byinshi dufite resulta tugomba kuganiraho ari imikino myinshi itandukanye tugomba kuganiraho ariyo mpamvu rero tugomba kugira yarimaze kuba ibitego bibiri kubusanga hano byarimaze kuba ibitego bibiri kubusa hano byarimaze kuba ibitego bibiri kubusa bya Brighton abantu bamwe batangira bagwa kawo icya gatatu kitarajyamo yarimaze kuba ibitego bibiri kubusa abafana ba Manchester United bagwa kawo yaza kumara inka moro simbizi ngo kivugiye ngo byarimaze kuba bibiri kubusa Old Trafford abantu bagwa kawo urumva bandes abafana ba Manchester United sawa kabisa bagwa kawo pe urumva twihute kugira ngo tuze kubona umwanya wo kuganira kuri byinshi ibyo bavuga abagweka reba rero nguko Brighton na Manchester United bimeze ubu rogo ya Brighton yabari kuri 95 ngo babacikanye kuri YouTube ubu niyo rogo ya Brighton Brighton imira yanduza cyane imehisuka we cyane rogo ya Brighton niko bimeze Brighton imaze gutsinda imikino itatu ikurikiranya Old Trafford itatu imaze gutsinda United imikino ine ya champion ine ari mitatu Old Trafford ni nayo yaruka kuyitsindwa kushize cyane ngako ino ekipe mwe mu ekipe meza cyane pe kugeza ubu ngo mu gihugu cy'ubwongereza Kazadi yakubiswe icenga Kazadi hano yarimo aratekereza ko umukino ukurikira ari Bayern Munich yari icenga yabatekereza na cenga bari bamute yari icenga ariko se Kazadi ko arimo aragenda ashonga nk'isabune koko Twihute turebe ni imbuga nkoranyambaga niba byaranze imbuga nkoranyambaga ibibazo bikomeje kubibaza mu biro bya Erik Ten Hag Desire ino foto y'uyu mutoza ekipi ya Manchester United imbere ye hari ibitabo byinshi hari amakarito menshi yuzuye ibibazo uri nk'umuhava kuvisa amadosiye nk'ajya wa buri mu kazi asa babasha kuziburana ziriya manza zose
ko ari nyinshi n'urije muvandimwe atiya dosaze bega dosi ino muvane zaza nizarukeba Eric Ten Hag reba rero uryo mu bureba mu birahuri inyuma ati va muri ibyo biruze kandi ni Brighton ndi Brighton nyine ndese tuditaye kuri ibyo bibazo Deserbi yebaba we mbega problem more problems yanga cyarashushye umusatsi wavuyeho usuko tayinga ingunwe ubasha no kumera ntago byakunda ya baba bibazo bikomeje kuba rero ibibazo mu kipe ya Manchester United reba rero ngo Bayern Munich batekereza ko umukino kuri cyari Manchester United uyu mujamara bikunda cyane witwa Thomas Muller barasekanga welcome United eh ko Manchester United eh umukino kuri kira Allianz Arena Bayern Munich Thomas Muller yasetse cyane rero ni hariya yagusubiza mu musambu ne byoroshye cyane kwa gatatu ejo nabonye ejo kwa gatatu musambu hari rimwe urumva iri Manchester United yabwiraga Bayern Munich izamuye amaboko itaragerayo eh horem ya pa ariko ntako bivuze Bayern Munich yo irabategereje irategereje Hurricane arategereje eh cyane arategereje cyane ya yarimaze kuba bibiri baba televiziyo cyayi ifuka fana Manchester United yafashe televiziyo yirenza y'igitambaro none akajya azamura gahoro ngo arebe se cyagiyemo arazamura asanga ni bibiri arongera aramanura akimizanira kwiye arongera arazamura icya gatatu cyinjiye mbona sa muramana sa n'ubwo urasa nkane asa nasa rukozi Mbona sana Sarkozy. Arabaluwe. Sarkozy ari muri America ni kuri yareba. Mbona bari ngo sana Sarkozy. Abavandimwe Eve. Eh? Eve umureye. Eh. Aho si Eve umureye. Eve. Eh. Ya baba we arazaga ibitego bibiri ha baba. Brighton niba ari equipe mbi. Iyi foto yo buri wa mbere fa na Manchester United sinzi uko bazayigira. Yagiye mu kazi. Ubagiye mu kazi bububa. Mu kirundi babyita gute? Kugira gute kugenda kuri ubu mu kinyarwanda suko ububara no mu kirundi nuko Desire njya ba sibagize sukuna mase kugenda kuri bari kugira ngo batakubona barahari monde shehe gake hari monde nande hari ndeba bari bura iriya ni mbumbira imbere ibya ya ba asi uyu mwana bajyanye muri ibi bintu bitabara ba Abamwe mukene bamugurira umwenda. Fana Manchester United menya ino kipe iyo mwaka izashira abantu kuri regime. Iva twihute menya abantu bazajya kuri regime. Regime bayimaze migi. Ngo ariko se satani wanteye. Karibu. Eke Jean Forus. Eke Jean Forus. Oya turimo turapima igwino. Turimo turapima. Turimo Ile Woyangu ino. Ino karibu. Karibu neme ni yao. Jean Furus karibu kabisa. Karibu. Kago yakinnye. Kuri muri protocol kandi umuntu atarakina. Kuri muri protocol umuntu atarakina. Yari mu kazi. Yari mu kazi. Uyu ni umwara bakajya kubwira furus birangira gutyo nicyo cyarabo yarazi cyo cyajyanye furus ikaze rero Lucas ikaze muri rusange akaba ese dukomeze dupime tayi tubyihore ni ngombwa cyose ni ngiwuca wow nanjye rwashiramo imiyaga ariko ntago ari ugomba guca umuco ari uguzanye ibikoresho nta kintu ufite ikoresho birahari iva byihute ibya tangira bucyashya gupima yawe ariko satani wanteye akanyoshya nimbe umufana Manchester United ninde koko sasa byiza aho ngaho ushobora kubyitirira satani no kugera kuri urwo rwego baradushutse nanjye bari ngo barashuka barimo baragushuka Eric Ten Hag ari kushuka n'abanyamerika umuvuye aka kanya se ngo reba rero ngo isura ya Eric Ten Hag namuvuye ngo ni Frank Lampard udafite umusatsi oya
umwana w'umari mu kazi umwana w'umari mu kazi atako kana ariko abantu bivugisha umwana w'umari mu kazi ngo ari ngo yishye frangrampa dofite umusatsi nta bwana w'umwe namubonye mugumane umuvuyeho uramanitse umuvuyeho mwangu iki namuvuyeho yamuntu azanye umwashi jo bundi mu gicuko yaranyandikiye twahe turi mu ngendo nyinshi nabivuye nta nubwo akorohera uri no mu ngendo ndi mu ngendo wamubonye ngo ntumbaze ibintu byo mu Bwongereza ngo nkurikiye ibyo muri Espagne eh bunagiye kwa David Rea ngaba faraba bari bo babwira tele hagati gumana ona nawo mugumane de Rea zakumburwa she uyu munsi de Rea yatangiye gukumburwa oya ntago de Rea yatangira gukumburwa akumbuye umushehe umushehe agomba kuza mpayinga United ngwandikiye Bayern yandikiye Bayern yayibuza kujya ibyakiteza ngiyo se bora mu batatu yawe nabwo yaza so Manchester sho kugira kuri wo kwandikira Bayern koko ndabareka ndikore telefone ndaje mu bangwa rumunza inazanye eh bikoje sharishye babyambukanye ya baba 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 so twihutire rero ivibe byanyuma kugira ngo dukomeze mpamvu muruhanganye se ntabwo duhanganye mpamvu rero ku munsi wa gatano nazamuye amaboko ngo birimo biragaragara ko ibibazo bya Manchester United kuri ubu ngubu ngabafana bamaze izi zatwandikira ngo turapima ngabafana bamaze rwose aho uri nago mpanganye nawe mpamvu rero ubu ikibazo Manchester United ifite ngo ni ikibazo kimwe biragaragara ko abafana bari seriye kurusha abakinnyi ariko kuba seri ni ukwemera kudahanganye ngabafana bashobora ko aribo bari seriye kurusha abakinnyi Shaba chitse intege kare. Kare kare ku munsi wa gatano. Tangahe. Oje ngo barimo barareba gasanga prediction yo kuwa gatatu ngo nuko nguko. Eh. Abantu bafite ubwoba ko prediction yo kuwa gatatu ngo yaba gutya Desire. Match ya Manchester United ni ikipe ya Bayern Munich zatangira saa 2 z'ijoro. Ariko ndabona iyo muri top 4. Si muri top 4 se. Yawe 14. Yee Manchester. Top 4 yawe 14. Kuvuye muri Libya. Internet yari yaragiye yari ari nye ari ku rutonde mbonye urutonde rwa ryari ndagivana rukwereke eh rimuri top 4 ni muri top 4 oya yageze mu mari 2 undi mu bari so gukureye iyi singiza uko zikurikiranye ni ukaso ni ya mbere sports ngo ni ya kabiri United ni ya gatatu ese ni ukaso nari yari aha yizi cyupenye zambi mbere imbere singombwa eh nago yari kwiburira she nago yari kwiburira nago yagenda gutyo netere yapfuye oyi harimo imibare imbere harimo indi mibare imbere reka ngo nimo simukadi yo muri Libya kuramo simukadi yo muri Libya no nshira mu rutonde rwo mu Rwanda yo muri Libya yabikase ari bino yakase byo hirya hari ari mibare yakase yo hirya ah Libya ranzi mbuga ngo aranyama Manchester United rero bari kwa muganga. Aba nabakinye ba Manchester. Hari nabigura birwari. Ari bari benshi baze barwaye murabati yaje arwaye. Yaje arwaye. Lasmus nawe ngo nari tayari yo gukira iminota 90. Ntabwo byoroshye Erik ten Hag. Ibibazo byaba bibazo umusatsi. Muzerwa nawe yagiye muri ntuzi. Ni nawe yagiye yo hariya. Muzerwa nawe yarwaye. Aba nabakinye Manchester United bari kwa muganga. Bari kwa muganga so oya rimwe nabafite discipline abari kwa muganga abari muntu zo mu bihano nabo reba uyu nguyu nawe rero ngarima aratekereza ko Chelsea maze gutsinda imikino 6 mu mikino 34 ya Premier League heruka yatekereza ifurusa maze kurekura Todd Boyle nawe arimo araremo cyaba bati ya baba baba ari karagura cyo namukundiye ya baba Chelsea nayo ntago ifurusa nyinshi arashoye arimo aratekereza aho ino faranga rizava bikagorana cyane nimbuga nkoranyambaga rero cyane abafana ba Chelsea baracyategera umukino urangiye ari ubusa ku busa na Chelsea cyane Chelsea none yajya abura musa n'umukuzi wa United muri imisi cyane yewe no bakinye bayo basimburana appearance kandi bana bakinye ro offensive witwa Modric n'witwa Cole Palmer Premier League ntakinira abandikaho Aba Luka Modric gafite clean sheet nyinshi amaze mikino 14 daratsinze igitego zigeze nko mu 150 harimo na bya bindi bya Dons kada nta gitego na kimwe oya ariko rero harimo niye muri yende muri Man City Luka Modric imikino 19 0B nta muntu witwa rukomeze kuri Luka Modric nawe akora ibintu nk'ibi
Mikhail Mudrik. Ah, abantu batangiye kugira impungenge rero. Ese ko numva ashaka kubivamo kare. Ubiminzani. Nuko nguko nguko uko bimeze. Nabivuye. Nubona se rero ubona ko nurutungo ngo kurusa ubu ngubu yatangiye kumera. Ndagwanga Arsenal, Liverpool, Tottenham ngo nizikomeze zerekize City uko bizarangira barabizi. Ubu bayisubire ku ikipe yo mu mugi. Batu nizikomeze zerekize City nazo nta kibazo uko bizarangira turabizi. Kuki? Kurusa rero ngo nuko nguko ubu ngubu isura yabaye Premier League. Fazari bagagutsira bagiye. Ngo nizikomeze ziherekeze niyo mpamvu United dashaka kwigora. Ah papa papa mu Rwanda naho rero ntibyabura. Iyo muvandimwe nawe kuwa gatano yari yanditse. Yari yanditse. Nabonye imbumbi imubwira ngo ntazabona ijuru. Eh? Yari yanditse witwa Desire Pasteri ati ukuri ntagajya yipima. Eh? Ajya yipima. Oya ntajya yipima. Ariko nabonye nawe yavuye kuri Erik ten Hag. Ariko uyu mwana wume. Ngo yasabye umudefa yafasabye umuzamu baramumuha. Yego. Asaba myugariro baramumuha ariko banza ugendane ni post duhaye ino post rero yiravuga ngo niyo yari ya postinze kwa gatandatu ni umuntu witangira itamo ati ukuntu iyo ukuntu mera iyo barimo gusobanurira itandukaniro ndetse nihuriro hagati ya Kiyovu Sport FC Kiyovu Sport Company Limited Kiyovu Sport Association Kiyovu Sport Company Limited Sport Kiyovu Sport Association Kiyovu Company Kiyovu Sport Limited Association Company Limited Kiyovu Limited na retired company Limited Sport Now I'm going to go to the company. Ako si ibintu. None se nk'umuntu utumenye na makuru yo mu gipanga ariko nuko mutagiheruka mahari. Oya limited ntayo. Wowe iyo wemera mahari ya niyi kugira ngo natwe ariyo dufata. Nanye nayo iyo kwifatamo. Nuko bona bitanganye. Basi mbariza, kibariza generali. Aye ni muyi. Aya ngiye ngo bagwamba, ngomba kuzashaka Maitre Kayumba. Ugiye gusura kwa Kayumba. Kayumba. None se bino bintu Kayumba aduston ni iki tukuramo? Asuye muri Kayumba. Kayumba ni atwigisha. Asuye muri limited. Use hano wamenya Desire wamenya. Kayumba ikaba muri association. Ariko ziterambere rye yaraje purata yuzuza amakarita ya limited. Amasaha 10. Arasobanura. Hari gold sinjye bitugani. Noneho rebariya ngo. Rebariya ngo Sport Kiyovu Limited Company Association. Arazenguruka. Sinjye RGB, RDB hose arazenguruka. Ariko nawe n'icyita rusanya ari Kiyovu. Reka ngiye kuri Kiyovu. Icyita rusanya ni limited. Ntanu ramwe ndayibona. Oya. Ah mbere nayo iriho. Ibi rero byaje nyuma yaho bari bamaze kunganya na gasogi. Keni satabyumva. Ateksi ubundi. Aba pasteri Desire nawe ajyaho rero arazimanuka n'ubu ngubu abayuva baracyashakisha ni iyihe barajya mu yihe muri rusange ntabwo yitwa ntawiniga ngo ni ntawipima Jean Desire ntawipima nabonye avuga ngo Erik ten Hag yari yararize bamuha umuzamu ararira bamuha myugariro ararira bamuha umukinnyi wo hagati ararira bamuha rutayizamu urashaka iki niko yabwiraga uko bamuvuyeho kare Desire aya ngiye navuye kuri Erik ten Hag amuvuyeho Desire nawakiri kare ariko ekipe yewe nta cizereje muri tanga ubona yoroshye mpahinga yako gatatu yari yabibwiye umuvandimwe ariko cyane wa gatandatu yari yabimubwiye Desire buri yari akavuga amagambo menshi narabajije hano ninde tuzapima ntakundi ninde tuzapima ati niwe bazapima institution United niyo yoroshye yarashize United institution uyu mugabo ibibazo afite paka n'umusatsi ntugishaka kumera uyu mugabo hari n'igihe washaka n'ibibazo afite bikakuyobera uyu mugabo ibibazo afite ko abantu bamuvuyeho kare so rebyo ngibyo rero tindiye Mabre ikarusi Burundi ikarusi Burundi turi kumwe basaza aperi zataha cyane Kiyovu iteye ubwoba muzehe yambaye akaruru reba amafaranga bakinyi ba Brighton baguzwe banyagiye Manchester United kuri wa gatandatu agaciro bari bafite nabunyeri anayihindaguye miliyoni 18 Desire
muri zo 2018 aba ni bo babanjemo ni bo babanjemo batano nta giceri Brighton yabatanzeho muri 11 umwaka utayizo bagurisha miliyoni 100 Chelsea ni hari aba ni bo bafashe Manchester United Old Trafford barayandagasa hari umuntu yaguze wo muri Dortmund ino kipe ikomeje gutanga amasomo menshi ikomeje gutanga amasomo menshi cyane rero nibyo ngibyo rero umuntu yabagarutseho ni byinshi reba Desire rero ko yapimaga Erik ten Hag Desire na wipima eh nta wipima ariko yari ipimye yari ipimye eh ano yari ipimye ati yasabye umukinyo hagati baramumuha asaba umunyezamu baramumuha asaba abakinyi bose yashatse baramumuhaye ariko ntazamu rwego rwa Manchester United ahantu namutinye arimo aradefend umwashi umwashi wanjye ngo uzabara arimo aradefend umwashi pe ariko ndumva nange kwiheba haba hakirikare oya ntago bishoboka arimo kubeshya ku munsi wa gatanu iriya ni limited nayo nayo ni limited se yaba hakirikare oya kare rugendo ni rurerure eh rugendo ni rurerure Ndai babivuyemo kare rwose. Kipe ifazare biboneka ko bazogira ibazo bikomeye cyane. Kiretse nibashika muri roturo bakaraba ukuntu bagura. Ariko ugiye kuraba abakinyi batakaza kubera imvune, ukaraba abakinyi batakaza kubera discipline, ukaraba comportement y'umutoza amvera abakinyi. Urabona ko ekipe ya Manchester United ifite ibazo byinshi. Bigoye ko ironka resulta muri no minsi. Mira, ibibazo bikomeye cyane rero ku kipe ya Manchester United ni byinshi rero ni imbuga nkoranyambaga tuba tuzindukiye turebe ibyayiranze yaba hano iwacu mu Rwanda ndetse no hirya no hino